ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye n'ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali Info tuba tugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu mu makuru abakomeye cyane ni yacu abakomeza kugenda yibanda ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya congo cyane cyane mu mirwano ikomeye cyane ikomeje guhuza ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo efuperi ndetse n'umutwe nyeshyamba ari mu makumyabiri na gatatu naratinda cyane ni amakuru akomeye muri aka kanya amaze kutugeraho rwose mu by'ukuri aho ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo zagize gutya zikagaba ibitero bikomeye cyane hariya muri teritwari ya rucuro noneho ibintu bikaba byadogereye mu by'ukuri ubu muri aka kanya rero ngewe kukubwira ko ingabo za efuperi ndetse zagize gutya zigarurira uduce twinshi uduce dutandukanye turimo twa mutabo uduce dutandukanye turimo twa mpunga uduce dutandukanye twinshi cyane nk'uko ngiye gukomeza ngenda mbigarukaho twose twaba twamaze kugera mu maboko y'ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo iheranira muri ya ya kongo iheranira demokarasi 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 ho ingabo za leta frids nazo zituruka mu gice cy'amajyepfo zigenda zataka muri noteritwari ya rucuro mu by'ukuri aho rero ngiye kukubwira ko ubu ngubu fridec ndetse na wazarendo bafite umugambi wo guhurira mu mujyi wa bunagana aho bashaka kurimbura ndetse no gutsimbura neza burundu burundu ingabo za em 23 nk'uko mu ko zihafite ibirindiro bitandukanye ndaje rero aya makuru yose ngende nyava imuzi n'umuzingo mubwire uko byagenze mu mirwano yari ikomeye cyane ndetse iyi mirwano yaje gusiga ingabo za leta ya kongo efari desizigarura tuno duce dutandukanye two muri teritwari ya rucuro mu by'ukuri ariko hakaba hakozwe akazi gakomeye cyane aho itsinda rya wazarendo ryabigizemo uruhare rukomeye cyane mu by'ukuri ntabwo ari ayo makuru yonyine ndaza kukubwira kandi ko nyakubahwa antoine felix ciseke d'icyirombo yatangarije abenegihugu uko rwose yiteguye gupfa kubwo abaturage cyangwa se ku bwakongwa mu by'ukuri agaragaza ko agomba kwitangira igihugu nawe mu by'ukuri kukubwira kandi yuko ingabo za M23 nizicunga nabi cyane n'izicunga nabi ziraza kugwa muri ambushi ziraza kugwa muri ambushi ikomeye cyane aho ngira ngo mu minsi yashize twakomeje kugenda tubabwira ko ingabo za moniswa zagize gutya rero nazo zikubura imbaraga cyangwa se zikegura intwaro mu by'ukuri zigatangira gufatanya na leta ya kongo mu guhiga bukwari ndetse no kurwanya e mu makumyabiri na gatatu kugira ngo itaba yakinjira mu mujyi wa goma ndetse no mu mujyi wa sake ibingibi rero ndaza kukubwira ko izi ngabo za monisiko zagize gutya zigatega ambushi rwose hariya werekeza mu bice bya sake aho zaryamiye amajanja ziteguye ko e mu makumyabiri na gatatu mu gihe yaba irimo kugenda yerekeza muri ibi bice bya sake ishobora guhura n'uruva gusenya kuko iraza gusanga rwose monisiko yamaze kuryamira amajanja muri ibyo bice mu by'ukuri yiteguye rero kuza ku kurinda uyu mujyi wasake mu by'ukuri ntago emu makumyabiri na gatatu iribuze kuwuhingutsamo rwose amaguru rero ngira ngo nihuta cyane mbere y'uko mbanza kugenda nkugezaho aya makuru akomeye cyane rwose amakuru aba agenda atugeraho ni amakuru tuba twakusanyirijwe n'itsinda rigari rya kigali emfureba riri hariya ku kibuga cy'imirwano rero muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho urugamba rukomeje kugera mu mahina hagati y'ingabo za leta efuperi ndetse n'umutwe w'inyeshya wa emu makumyabiri na gatatu ni mu gihe kandi rwose n'amatora yegereje aho rero ingabo za leta zakomeje kurya akarungu kandi ari nako ingabo za wazalendo nazo zikomeje kugenda ziterwa ingabo mu bitugu mu by'ukuri rero bakaba uyu munsi bakoze icyo nakita operasiyo ikomeye cyane operasiyo yo kujya muri rucuro bakigarurira uduce dutandukanye twinshi cyane ubu rero bakaba bageze aho bita shengerero rwose ni hafi neza neza y'umujyi wa bunagana aho mu kanya gato turaza kuzagira ngo kuba tubara izindi nkuru aho bishoboka ko ee makumyabiri na gatatu nitaza kwirwanaho rwose iraza kuba itsimbuwe muri uyu mujyi wabunagara ni amakuru akomeye cyane reka mbanze nkwibutse ko iyi ngiyi ni kigali emfo ni kigali emfo mu by'ukuri nimba ari ubwa mbere wabugeze kuri iyi shene yacu wabanza ugakora sabusikorayibu kugira ngo tujye dukomeza tubane mu makuru n'ibiganiro tuba twabateguriye umunsi ku munsi ni amakuru aba akomeye cyane rero ni amakuru aba yegeranyijwe n'itsinda rigari rya kigali emfo hanyuma nanjye nkaza nihutanya kugezaho apudeti ibiganiro mu by'ukuri mpameza kugenda nibanda ku makuru akomeje guturuka hariya mu burasirazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya congo ku mirwano ikomeye cyane ikomeje guhuza ingabo za leta efrids ariko zitari zonyine mu by'ukuri zifite abafatanyabikorwa batandukanye barimo abacancuro b'abazungu barimo wazalendo barimo ndetse n'umutwe wa FDL mu by'ukuri aba bose rero bakomeje gutera ingabo mu bitugu igisirikare cya leta frds mu by'ukuri mu kuvumbukana inyeshyamba za m 23 na gatatu ni amakuru akomeye cyane rero mu by'ukuri

na fdrbaciye mu gice cy'amajyepfo ya rucuru noneho wazarendo nayo ituruka mu gice cy'amajyaruguru batangira kugenda bataka iyi teritwari yose mu by'ukuri ariko bagenda basatira umuji wa bunagana aho m 23 ifite ibirindiro bikomeye cyane rwose ngirango murabizi ko mu minsi mike ishize ari nabwo izi nyeshyamba za m aribwo zagize gutya rero zigatangira no kuhakorera inama ikomeye cyane aho zahakoreye n'abanyama makuru batandukanye press conference rwose bigaragaza ko hari hari umutekano ukomeye cyane kubera ko rwose hari mu matware ya m makumyabiri na gatatu nk'uko amakuru akomeza kugenda abigarukaho gatanu kuri gatanu hanyuma nihuse cyane rero mu by'ukuri ni amakuru yamaze kutugeraho yamaze kutugeraho rero agaragaza ko neza neza nk'uruko kwihuza kwa wazalendo na efaridesi efaridesi rero yaturutse mu gice cy'amajyepfo wazalendituruka mu gice cy'amajyaruguru ubaka akanya rero tuvuga nuko muri teritwari ya rucuro hari uduce twinshi emu makumyabiri na gatatu yagenzuraga yatangiye kugenda ivamo igenda isubira inyuma isubira inyuma aho ubu ubungubu mu gace kitwa agace hariya muri rucuro mu by'ukuri ahantu hitwa mutabo muri mutabo ubu ubungubu hahagaze ingabo za leta efari de se bazerero nayo yaturutse ruguru ifata agace kitwa sida ifata kandi kitwa mpunga ifata ndetse na muramba aha hose rero hamaze gufatwa n'ingabo za leta mu by'ukuri efari de se nizo ziri kuhagenzura aho aka kanya rero amakuru atugezeho nta mukuru avuga ko mu by'ukuri ubu ngubu ingabo za leta ndetse na wazarindo zamaze guhuriramo hagati bakaba bamaze kugenda begeraho bita muri scegengere aha rero cengerero mu by'ukuri ni hafi neza neza na bunagana aho mu kanya bishoboka ko rwose turaza kuza kuba turi kubabwira andi makuru mu by'ukuri izi ngabo ntizikomeza kwavanza kuri uyu muvuduko wo hejuru zatangiranye zishobora kuza kuba zamaze kwigarurira rwose n'utundi duce dutandukanye nk'uko ndimo kugenda mbibwira mbibwirwa n'imboni zacu zitandukanye ziri hariya kubuta tak bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo nete, ni ndetse n'itsinda rigari ry'abanyamakuru bacu rwose baba bakomeje kugenda batugezaho ayo makuru naho mubuimui teritwari masisi muri teritwari masisi rero ubu ngubu ibintu nabo byo byamaze kuba byahindura isura kuko ingabo inga za nyuma yuko zigize gutya zikigarurira agace ka karenga kari mu birometero 20 werekeza isake mubyukuri ngubu icamaze kuba cyatangira kuvuga nuko ingabo za mois zagize gutya zigatega ambushi ni i yaikorwa s springbk mubyukuri bateze ambushi ero iymbusi eo ikaba itezwe ahantu hitwa kimoka ni hafi neza neza na sake aho rero izingabo za munisiko zitekereza ko mu makumyabiri na gatatu ishobora kugera gutya ikazishoramo rero zikaba zahita zitangira zigakora akazi kazo mu by'ukuri nk'uko ziyemeje ko rero zigomba kurinda umujyi wa sake ndetse n'umujyi wa goma mu minsi yashize niko twakomeje kugenda tubabwira amakuru niko yagendaga abitangaza mu by'ukuri rero abaturage bamwe bagiye batuye muri utwo duce dutandukanye bakaba batangiye guhunga berekeza mu mujyi wa sacye batinya imirwano ikomeye ishobora kuza kwaduka hagati y'ingabo za leta efuperi desi n'inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu mu bice bitandukanye byegereye umujyi wa sacye ibi rero bikaba byatumye mu by'ukuri ingabo za monisiko zigira gutya zigahita ziryamira amajanza muri ako gace kugira ngo zitege ambushi ikomeye cyane umutwe w'inyenyeri ijana makumyabiri na gatatu nuramuka ugerageje gushaka kwinjira muri iriya muri uriya mujyi wa sake uze kuza kuba wahura n'uruva gusenya ibingibi rero byose bihurijwe mu mugambi ukomeye cyane w'ingabo za Monisco wo kurinda umuji wasake ndetse n'umuji wagoma nk'uko byatangajwe mu masezerano akomeye cyane izi ngabo ziyemereye ndetse mu masezerano bagiranye na leta bakemera ko iyi migi rwose eh, mu 2023 bazayirinda ntikandagiremo kabe namba rero amakuru akomeye cyane aravuga ko m 2023 nayo ifite umugambi wo kugenda igafata umujyi wa sake kugira ngo ibashe kuba yafunga cyangwa se yaboroka amayira yose ashobora guhuza umujyi wa sake ndetse n'umujyi wa goma ku buryo ubuhahirane hagati y'iyo mijyi yombi bugomba guhita buhagarara bugomba kutongera kubaho mu by'ukuri ku buryo umujyi wa goma waza gusigara rwose buri mu bwigunge bukomeye cyane kuko nta yindi nzira yatuma uyu mujyi uhahirana na kivu y'amajyepfo nta yindi nzira yatuma uyu mujyi uhahirana n'umujyi wa sake mu by'ukuri inzira yabisigaye isigaye yonyine ishoboka ni inzira yo mu rwanda cyangwa se inzira y'amazi nk'uko amakuru aba akomeza kugenda abigarukaho gatanu kuri gatanu mu by'ukuri ngira ngo nihuse cyane rero reka njye kuri indo nkuru yindi nayo ikomeye cyane ni nyakubahwa antoine felix aciseka di cirombo rero kubwe rwose mu gukomeza kurwanirira igihugu ndetse no gushaka gukomeza kugaragaza ko agomba kongera gutorerwa indi mpanda rero akaba nawe yeruye agatangariza abenegihugu rwose ko azemera gupfa ariko repubulika iharanira demokarasi ya kongo ikabaho nk'uko abyifuza ni amagambo rero yatangaje ku munsi w'ejo ubwo yari ari mu bikorwa bitandukanye rwose byo gutangira kugenda biyamamaza rwose bitegura amatora akomeye cyane yenda kuba mu mpera z'uku kwezi nk'uko twakunze kugenda tubigarukaho rero nta byinshi navuga kuri ayo makuru mu by'ukuri ariko reka mbashimire reka mbashimire rero mwese muba mwaramaze gukora sabusikarayibu kuri iyi shena yacu ya kigali y'epfo nawe utarayikora wayikora kugira ngo tujye tugenda tubagezaho amakuru n'ibiganiro apudete ziba zigenda zitugeraho gatanu kuri gatanu nanjye nkihuta zibagezaho rwose nk'uko banagiye mbibasezeranya ndabashimiye rero bayi ndabasuhuje kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali imfotuba dukomeza kugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu ni amakuru aba akomeye cyane ntaratinda ntaratinda rwose reka mabwire ko mu mirwano yabaye kuri uyu munsi ni indege ya sikoyi rero ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ubwo yahagurukaga hariya ku kibuga cya goma n'umuriro mwinshi cyane ikaba yerekeje mu bice bya masisi aho rero iyi ndege byamaze kumenyekana nk'uko amakuru yacu tuba twayahawe n'imboni zacu ziri hariya ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse n'imboni zitandukanye ziba zigenda ziri ku kibuga cy'imirwano aho imirwano ikomeje kugenda ibera muri teritwari zitandukanye ni amakuru akomeye cyane rero ko iyi suko isu makumyabiri na gatanu yamaze kuba yagira gutya igatwika ibirindiro bya emu makumyabiri na gatatu hariya muri teritwari y'amashyitsi ndetse mu gace kitwa nyanjye ahangaha rero hakaba ngo hahiriye ibikoresho hakaba hari hari sitoke sitoke y'ibikoresho by'imirwano cyane cyane ngo ibu imbunda ziremereye hakaba hari imbunda ziremereye rero ngo zamaze kuba zatwikwa ni iyi siko makumyabiri na gatanu mu by'ukuri ikaa ero zari imbunda M23 yari iherutse kwambura FRDC igisiikae cyalet f mubykuri er izmbundaiimbunda ziremereye munsi rero ubwo ubutasi bwa FRDC bwa kwa bwamenya aho M23 yashyize ibirindiro by'izimbunda ndetse naho yabashe kuba yazitsimba mu byukuri mu gitondo mu mu yabyutse ikomeye cyane haba kirere cyuumunsi mumiwano yts ikmye cyaeb yikaraze rimwe kabiri iratatu irikaraga iragenda yerekeza hariya muri iteri itwariye Masisi imanuka ahitwa muri Nyange rwose mu by'ukuri ahari hari ibyo birindiro bya emu makumyabiri na gatatu hari yabitse izo ntwaro ziremereye hanyuma izimishaho umuriro mwinshi cyane mu by'ukuri bikaba byaje kurangira rero izo ntwaro zose zihiye zirakongoka zirashira ibi ibingibi rero byabaye nyuma yuko frdc yakoresheje ubutasi bwa dorone hanyuma ikamenya aho emu makumyabiri na gatatu yabitse ibikoresho yari iherutse kwambura ingabo za frdc ku rugamba ngira ngo ni mu minsi yashize nibwo twakunze kugenda tubabwira yuko rwose emu makumyabiri na gatatu yakunze kugenda yambura ingabo za leta frdc intwaro ziremereye ndetse aho byanavugaga ko hari ikibunda kinini cyane ngo cyagombaga kuzifashishwa mu guhanura sikoro y'isu makumyabiri na gatanu iki ngiki rero na kikaba cyaje guhira muri iyo mirwano yabaye kuri uyu munsi kuri uyu munsi rero bikaba rwara rugamba rukomeye cyane mu byukuri aho rero iyo ndege no ya sosu5 yasize ishenye ububiko bw'intwaro bwa m b nmakuru akomeye cyane rero reka mbanzembaho ikaze muri aya makuru mu by'ukuri banzembaho mu mwese mwamaze gukanda subscribe kuri kigali kugir tu tubana mu makuru n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi niba nawe ari ubwa mbere waba kuri iyihni wakanda subscribe kugira ngo tujye dukomeza kugenda tukugezaho ya makuru ibiganiro cyane cyane twibanda ku mirwano ikomeje e guhanganisha inyeshyamba za m makumyabiri ndetse n'igisirikare cya leta ya kongo e frdc gifatanyije n'abacancuro ndetse na za e fdrr harimo na wazalendo n'abandi barwanyi batandukanye mu kuri rero uyu munsi tariki ya cumi n'icyenda ukwezi kwa cumi na kumwe umwaka ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu nibwo ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo n'abafatanyabikorwa bazo babyutse mu rukerera bagaba ibitero biremereye hariya muri teritwari y'amashyisi mu by'ukuri aho bagabye ibitero baciye ku butaka hanyuma hagiye gucya rwose bahagurutsa igoma indege yaswe isu makumyabiri na gatanu nyuma y'uko yari imaze kuvumbura no kumenya neza aho ayo makumyabiri na gatatu yabitse izo ntwaro nkuko no bivuze haruguru mu by'ukuri iyi kaba yagiye gera hariya mu birindiro bya m 23 muri nyange hanyuma ibasha kumisha umuriro ya rero umisha kuri yo stock y'izo mbunda mu by'ukuri zose zirashya zirakongoka aya na makuru nimakuru na makuru tuba twahawe mu by'ukuri n'imboni zacu ziba hariya kuri tere neza neza ku kibuga k'imirwano aho imirwano ikomeje kugenda ijya mbere muri teritwari zose haba rucuro haba masisi ndetse na nyiragongo mu by'ukuri ibi rero bikaba byamaze kuba mu by'ukuri

biba bigura amafaranga yakayabo menshi cyane ku buryo bwose nk'umutwe w'inyeshyamba nka m 23 utabasha kwigondera igisasu kimwe nibura ibi rero bikaba ari byo byatumye m 23 rero ifata ibyo bibunda igakora stoke iremereye ikazitsimba ariko rero butasi bwa frs bwifashishije za drone rero ngo bukaba bwaje kuvumbura aho M23 yari yaratsimbye izintwaro ibi ngibi rero byose urabikesha itsinda rigari rya kigali hempfo riba riri hariya ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo mu mirwano ikomeye cyane ikomeje guhuza ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse n'umutwe w'inyishyamba wa emu makumyabiri na gatatu ndakubwira kandi ko rero ni wazalendu wazalendu rero n'umuyobozi waryo rwose guido akaba yongeye kwivuga imyato yongeye gushimiranya kubuha perezida antoine felix ciseke ducirombo ngo akomeje kugenda abaha amagarade abazamura mu mapeti rwose akomeza ku batera murare yakomeza kubabwira ngo nibakomeze bajye mbere ku rugamba ngo bakomeze baharanire ubusugire bw'igihugu ngo nabobakunda igihugu a baza lendo mu by'ukuri rero uyu mugabo yongeye kugaragara ku mbuga nkoranyambaga rwose avuga yuko wazalendo igiye gukomeza kwatsa umuriro kuri M23 mu bice bitandukanye uyu mutwe w'inyeshyamba mba M23 wamaze gufata cyangwa se wamaze kugenda ukontorora mu by'ukuri rero cyo ntagenda ntakubwiye n'uko nayo ni nyuma yuko ku munsi wejo yari yakoze inama ikomeye cyane n'abanyamakuru cyangwa se press conference inama yabereye hari ya mu mujyi wa bunagana mu by'ukuri inama rero nyuma yuko ibaye uyu munsi yabyutse itangaza ko mu by'ukuri yabyutse igabgaho ibitero bikomeye cyane muri teritwari yamasisi mu gace kakarengera ariko ibi ngibi rero amakuru twabashije kuba twamenya tutaragirira gihamya ifatika kuko nta muyobozi wa biriri na gatatu wari wabitangaza mu by'ukuri ni amakoro yemeza avuga ko rwose emu makumyabiri na gatatu muri miliyoni irwano nayo ngo yaje kugira gutya ikigarurira agace ka karengera mu by'ukuri ugahana imbibi na bwiza ngo ni hafi mu birometero nka makumyabiri byose uvuye mu mujyi wa sacya rero ni amakuru menshi ni amakuru menshi ni amakuru aba akomeza kugenda agaruka kuri iyo mirwano iba itoroshye habe na gatoya reka mbashimire rero reka mbashimire mwe mwese muba mwahisemo kugenda mukurikira amakuru n'ibiganiro bya kigali imfo imfotugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu amakuru yo ni menshi amakuru ni menshi igihe mukanya ndaza kugaruka mbabwira n'imigabo n'imigambi antoine felix nshiseke di aho yamaze kubona ko rwose abaturage batuye muri teritora ya m makumyabiri na gatatu yafashe cyangwa se igenzura bashobora kudakora igikorwa cy'amatora cyangwa se bashobora kudatora igisirikare cya leta ya kongo ndetse gitumwe n'umugabo mukuru w'ingabo wacyo akaba ari antoine Felix ciseke d'icyirongo uyu nguyu rero rwose mu by'ukuri akaba ari shefu de ta uyu nguyu rero akaba yamaze kwanzura ko rwose hagiye gukoreshwa ingufu za gisirikare zidasanzwe mu gutsinsura ndetse no kwirukana inyeshyamba za m makumyabiri na gatatu mu materitwari yose zigaruriye ndetse bakabasha no kuba bahita bashyiraho uburyo bukomeye cyane bwo kugira ngo amatora abashe kuba yabareka mbashimire mu by'ukuri amakuru yabo ari menshi cyane amakuru y'abari menshi ndabashimiye ko mwabashije kudukurikira no kudutega amatwi bayi ndabasuhuje kandi yemwe na nanone mbahaye n'ikaze mwese mwahisemo kujya mukurikira amakuru n'ibiganiro bya kigali y'imfu dukomeza kugenda tubagezaho umunsi ku munsi ni amakuru aba akomeye cyane ni amakuru akomeza kugenda yibanda ku mirwano ikomeye cyane ikomeje guhanganisha ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo efuperi n'abafatanyabikorwa bazo batandukanye barimo efudereri barimo wazalendo barimo n'abacancuro batandukanye baturutse mu bihugu bitandukanye aho bakomeje kugenda bahangana n'inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu mu kuzihiga bukware ni imirwano rero yakomeje kuri uyu munsi turi tariki ya cumi n'icyenda z'ukwezi kwa cumi na kumwe umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu imirwano kuva ku isa kumi n'imwe n'igice za mu gitondo imirwano yari yakamejeje imirwano rero byabyukiye muri teritwari za masisi aho muri kirorirwe ndetse no muri karengera habyutse haba bombardoma ikomeye cyane iteye ubwoba mu by'ukuri aho ingabo za leta e FRDC zabyutse z'imisha ibisasu biremereye mu bice cyangwa se mu birindiro bya M23 ndetse no mu bindi bice bitandukanye byo muri teritwari ya masisi aho uh, umuvugizi wa M23 uyu nguyu akaba ari rawurence kanyuka mu bya politiki yatangaje ko rero kuva mu gitondo cy'uyu munsi imirwano yabyutse rero ivuza ubuhuha muri teritwari ya masisi aho kandi byavuzwe ko indege asukuye indege ya siko y'igihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo mu by'ukuri ngo yongeye kwifashishwa mu mirwano yabyutse iba muri iki gitondo iyi ndege rero ngo yabyutse yongera kumisha urufaya rw'amasasu muri ibyo bice byose bya masisi aho emu makumyabiri na gatatu igiye ifite ibirindiro mu by'ukuri rero amakuru twamaze kuba twamenya ni uko makumyabiri na gatatu muri urwo rugamba yabyukiyemo ihanganyemo n'ingabo za leta efuperi desi yakomeje gutangaza ko rero iraza gukomeza kugenda irinda abasivile ndetse ari nako ikomeza kugenda irinda abaturage batuye muri ibyo bice byose byagabweho ibitero muri rusange amakuru yacu rero agiye kwibanda cyane ni nyuma yaho n'ababwiye ko igihugu cy'ubwongereza cyatangaje ko cyangwa se ni urukiko rw'ubwongereza rwamaze kwemeza ko yaba impunzi cyangwa se abimukira bagombaga kuza guturam u rwanda batakije kubera ko urukiko rwategetseko ru rubitesheje agaciro muri iki gitondo rero nibwo umunyapolitike ingabire vicitoare utavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u rwanda akaba yatangaje ko rero yashimishijwe bikomeye cyane n'icyemezo cy'urukiko rw'ikirenga ubwo mu bwongereza kivuga ko gahunda yo kohereza abimukira i kigali itemewe n'amategeko reka mbanze mbibutse rero mu by'ukuri iki cyemezo cyari cyafashwe ku itariki ya cumi na gatanu ugushyingo umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu rero gitesha agaciro cyateshaga agaciro ubujurire bwa guverinoma y'ubwongereza mu by'ukuri iyi guverinoma yarirajuriye yashakaga ko urukiko rwakemeza ko iyi gahunda yemewe n'amategeko kugira ngo abimukira batangire koherezwa mu rwanda nyuma y'uko rero ibyo bibaye urukiko rwageze gutya rero rubitesha agaciro mu by'ukuri umunyapolitike rero ingabire victoire akaba yageze icyo abivugaho rero igikomeye kuri ibyo byose ni uko urukiko rwashingiyeho ruvuga ko baturage batemerewe kuzanwa mu rwanda ni uko ngo u rwanda ari igihugu kidatekanye ngo ku buryo hari ibyago by'uko abimukira bakoherezwa i kigali bashobora kuzasubizwa mu bihugu baturutsemo mu buryo butemewe cyangwa se baje bahunga mu by'ukuri ugasanga bongeye kwisanga rwose basubiye muri ibyo bihugu ku mpamvu zitandukanye ibi rero byatumye umuvugizi wa guverinoma y'u rwanda akaba ari iyo makoro atangaza ko rwose atemeranya n'urukiko ku mpamvu z'uko uh, yatumye rwose rufata iki cyemezo kandi akavuga ko mu by'ukuri imiryango mpuzamahanga isanze isanzwe ishinzwe impunzi harimo nka hcl ku bwayo yo yakomeje kugenda ishima leta y'u rwanda ku byo kubyirindanye no kwakira impunzi n'uburyo bafata impunzi muri rusange urandi Makoro rero icyo gihe yavuze ko umwanzuro urebana n'ubutabera bw'ubwongereza atari ko nanone ntabwo yemeranya ko rwose kuba bavuga ko u rwanda ari igihugu kidatekanye rwose ibingibi akaba yarabiciyeho akarunga akavuga ko atemeranya n'ibyo icyo urwo rukiko rwanzuye kuri uwo mwanzuro mu by'ukuri ibingibi rero byose byaje kuba byatuma madamu ingabire victoire umuhoza agera gutya agira ibyo atangaza nawe rero mu by'ukuri ingabire usanzwe arwanya gahunda yo kohereza ababimukira i kigali yagiranye ikiganiro n'umunyamakuru wa radiyo tayimuzi radiyo hanyuma abajijwe uko yakiriye iki cyemezo cy'uru rukiko yashubije mu magambo ye avuga ati rwose nashimishijwe n'iki cyemezo cy'urukiko rw'ikirenga kubera ko u rwanda ruracyari igihugu kitarimo ubwisanzure yakomeje avuga ko rwose ngo nta bwitabire bunoze bwa politike buhari akomeza avuga ko uburenganzira bwa politike nabwo ngo ntibwemewe rwose kandi agakomeza avuga ko ngo n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu bugikandamizwa cyangwa se nabwo budahari mu by'ukuri yakomeje avuga ko rwose ngo bizwi neza ko mu buryo muri rusange leta y'u rwanda ngo yananiwe kugera ku bipimo bike ngo by'indangagaciro za komoni welth akomeza rero avuga ko rwose ngo rero ikibazo cye n'uko uburyo igihugu ngo kigendera kuri demokarasi nka uk rwose ngo cyaba cyarageze gutya kigashaka guhohotera abo bantu ngo kibohereza mu gihugu cy'u rwanda wowe ni madamu ingabire victoire wavuze ayo magambo gahunda rero yo kohereza abimukira yagombaga gushyira yagombaga gushingira ku masezerano ya guverinoma y'ibihugu byombi zagiranye muri mata bibiri na makumyabiri na kabiri nyuma rero y'icyemezo cy'urukiko minisitiri w'intebe w'ubwongereza ricisuna ke akaba yaratangaje ko agiye gusinywa amasezerano mashya azatuma iyi gahunda rwose isubukurwa mu byukuri reka mbashimire rero mwese mwakomeje kugenda mubana natwe mu makuru n'ibiganiro tubagezaho bayi ndabasuhuje kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mwe mwese mwahisemo kujya mukurikira amakuru n'ibiganiro bya kigali y'info tugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu umunsi ku munsi ni amakuru aba akomeye cyane amakuru yacu nk'uko nakomeje kugenda mbibabwira ni amakuru aba yegeranyijwe n'itsinda rya kigali imfo hanyuma nanjye nkazanye abagezaho gatanu kuri gatanu amakuru yacu yibanda ku mirwano ikomeje kugenda igaruka yari muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo hamwe n'umutwe nyinshi amakuru y'abiri na gatatu ariko na none amakuru yacu ake akunda kwibanda kuri politike ubukungu imibereho myiza ndetse n'ubuzima rusange bw'abaturage muri aka kanya rero ni breaking news ni breaking news ni amakuru akomeye cyane ngiye kugenda ngarukaho ni nyuma yuko urukiko rwo mu gihugu cy'ubwongereza rwari rwatangaje ko rwatesheje agaciro icyemezo cyo kohereza abimukira mu gihugu cy'u rwanda ubu noneho rero nkuzaniye breaking news nkuzaniye amakuru yisumbuyeho nyuma y'ibyatangajwe n'uri rukiko rwo mu gihugu cy'ubwongereza mu by'ukuri ni amakuru akomeza kuvuga ko nyakubahwa perezida w'u rwanda paul kagame akaba yagiranye ibiganiro na minisitiri w'intebe ubwami bw'ubwongereza lishe isunake hanyuma bakaba bemeranyije ko rwose bidapfa bidakuka abimukira bagomba kuza mu rwanda n'ubwo bwose uru rukiko rwamaze kuba rwatesha agaciro icyemezo cyo kohereza abimukira mu rwanda aba bayobozi bombi rero bakaba bamaze kwemeranya ko rwose bidapfa bidapfusha rwose ababimukira bagomba koherezwa mu rwanda nk'uko bamaze kubiganira akaba ari byo tugiye kugenda tugarukaho muri aka kanya ibyo tugiye kugenda tugarukaho tureba icyo abayobozi bombi baganiriye ndetse n'icyo baje kuba bemeza nyuma y'uko rwose urukiko rwagize gutya rukamagana icyemezo rwose cyo kohereza abimukira mu gihugu cy'u rwanda ni ibyo rwatangaje mu masaha yatambutse ariko nanone mu masaha y'uyu mugoroba rwose maze kumenyekana neza cyane ko abayobozi mu yobozi w'igihugu cy'urwanda nyakubha perezida paul kagame ndetse na minisitiri w'intebe w'ubwami bwongereza bamaze kugirana ibiganiro nyuma yicyemezo cy'urukiko bakemeza ko rero ababimukira byanga byakunda bagomba koherezwa mu rwanda ibiie nyuma yaho guverinoma y'u rwanda yari yatangaje ko rwose itemeranya n'urukiko rw'ikirenga rw'ubwongereza nyuma yo gutangaza ko u rwanda atari igihugu gitekanye mu buryo ngo rushobora koherezwamo abimukira nk'uko byari byaragiranyweho amasezerano hagati y'ibihugu byombi ni kuri uyu wa gatanu rero nibwo urukiko rw'ikirenga rw'ubwongereza rwatesheje agaciro umwanzuro wa guverinoma y'igihugu cy'ubwongereza wo kohereza abimukira mu gihugu cy'u rwanda ndetse n'abandi basabaga ubuhungiro bakaba baza kuba mu rwanda ibi byose urukiko ro rw'ikirenga rw'ubwongereza rukaba rwagize gutya rubitera utwatsi hanyuma guverinoma y'u rwanda nayo biciye mu muvugizi wayo yorande macoro nawe agira gutya avuga ko atemeranya n'icyo urukiko rwanzuye ruvuga ko u rwanda ari igihugu kidatekanye nk'uko byakomeje kugenda bitangazwa urukiko rero rwavuze ko ubwongereza bwinjiye muri gahunda mu buryo bunyuranyije n'amategeko kandi umucamanza rakaba yamaze kugira gutya avuga ko ingingo yashingiyeho yatumye afata icyemezo cyo gutesha agaciro iyi gahunda yo kohereza abimukira mu rwanda non uko nta kigaragara ndetse nta gihamya gifatika gihari kigaragaza ko abo bimukira nibamara koherezwa mu rwanda batazasubizwa iwabo kandi rwose bikaba byakorwa mu buryo butari bwiza kandi nyamara baraje bahunga bgibi rero nibyo uyu mucamanza yakomeje kugenda ashingiraho nk'ibimenyetso byatumye avuga ko rwose urwanda gihugu kidatekanye kandi ko kitagomba koherezwamo abimukira binyuze ku muvugizi wa guverinoma y'u rwanda makoro rero akaba ari ubutumwa yanditse ku rukuta rwa x akaba yanditse kuri urubuga rero avuga ko rwose atemeranya nibyo uru rukiko rwavuze ko u rwanda rudatekanye mu magambo yagize ati umwanzuro urebana n'ubutabera bw'ubwongereza ati ariko nanone aho tutemeranya nuko rwose uyu mwanzuro ari aho uvuga ko u rwanda ari igihugu kidatekanye ahandi hanyuma hagakomeza avuga ko rwose ari igihugu batabasha kubonamo ubuhungiro cyangwa se impunzi zitabasha kuba zitekanye kubera ko zishobora kuba zasubizwa mu bihugu zaturutsemo zihunga ibingibi ibi rero rwose n'ibintu umuvugizi wa guverinoma y'u rwanda yaje kuba yatangaza anyujije ku rubuga rwatwita cyangwa se niurubuga rwa x rwahoze rwita barwita twita nk'uko bikomeza kugenda bigaragara rero nyuma y'ibyo byose nyuma y'ibyo byose nyuma y'imyanzuro y'urukiko nyuma y'imyanzuro y'urukiko rw'ikirenga rw'ubwongereza ubu ngubu amakuru ni burekingi niyuzi ni apudeti ni amakuru agezweho ni amakuru y'impamo ni amakuru yamaze gutangazwa ndetse n'iy'igihugu cy'ubwongereza binyuze kuri minisitiri wabo nawe yakaba yamaze kubitangaza rwose akaba yageze gutya akabishyira ahagaragara abinyujije nawe ku rukuta rwa ekise nyuma y'uko urwo rukiko rwari rwafashe imyanzuro kuri icyo cyemezo nyuma y'uko kijuriririwe uko byakomeje kugenda bigarukwaho mu minsi yatambutse aho byari bitegerejwe ko n'ubundi uyu munsi umwanzuro w'uri rukiko ariwo uraza gutuma indege yababimukira ihaguruka mu gihugu cy'ubwongereza ikerekeza mu gihugu cy'u rwanda ariko ibingibi bikaba bitaje kuba byagerwaho bikaba bitakunze mu by'ukuri kubera ko urukiko rwaje kuba rwanzura ko rwose ngo u rwanda ari igihugu kidatekanye ku buryo cyabasha kwakira abimukira nkabo ngabo mu by'ukuri rero muri aka kanya burekingi niyuze amakuru ahise agerwaho uko nyakubahwa perezida paul kagame w'u rwanda na minisitiri w'intebe w'ubwami bw'ubwongereza lishe isunnake bakaba bagiranye ibiganiro ni ikiganiro bagiranye ku murongo wa telefone ni nyuma yaho urukiko rw'ikirenga rwemeje ko gahunda y'abimukira ibi bihugu byombi bifitanye inyuranyije n'amategeko nkuko nakomeje kugenda mbigarukaho haruguru u rwanda n'ubwongereza byari byaragiranye amasezerano y'abimukira bufatanye mu iterambere muri mata umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri akaba rero yaragombaga gutuma rwose ikigali hoherezwa abimukira hanyuma ba, bakaba barafashwe rero bako, bako, ba, bakoresha ubwato butoya busanzwe butemerewe kubambutsa ababimukira bagombaga kuva mu gihugu cy'ubwongereza bakoherezwa mu gihugu cy'u rwanda kubera ko bafashwe baza mu gihugu cy'ubwongereza bakoresheje ubwato buto butemerewe kubambutsa nkuko amakuru akomeza kugenda abitangaza naho gahunda yo kohereza abimukira mu gihugu cy'u rwanda cyangwa se ikigali yagombaga gutangira muri kamena bibiri na makumyabiri na kabiri ariko indege yari igiye rwose kubazana muri icyo ciciro cyambere muri uwo mwaka cynako kwezi kwa kamena mu byukuri iyo ndege rero ikaba yarahagaritswe yariteguraga kuguruka cyangwa se ku kibuga c'indege ibi rero bikaba byarabaye hashingiwe ku cyemezo cy'urukiko rwiburayi rurengera burenganzira bwa muntu uburenganzira bwa muntu cyangwa se bw'ikiremwa muntu muri rusange ndetse kandi imiryango irengera abimukira n'impunzi ikaba yarahise ako kanya direcite itanga ikirego mu nkiko zo mu bwongereza isaba ko izi mpunzi e, cyangwa se kohereza izi mpunzi mu gihugu cy'u rwanda byateshwa agaciro na guverinoma kuko guverinoma yari yafashe icyo cyemezo ku masezerano yari ifitanye n'u rwanda mu by'ukuri nkuko iyo gahunda yakomezaga kugenda ibisobanura neza cyane guverinoma y'ubwongereza rero nayo yaje kugira gutya ijuririra icyo cyemezo isaba urukiko rw'ikirenga gutesha agaciro icyemezo cy'ubujurire gusa kuri uyu wa cumi na gatanu ugushyingo bibiri na makumyabiri na gatatu urwo rukiko narwo rwaje kwemeza ko iyo gahunda inyuranyije n'amategeko kuko rwose ngo hari ibyago by'uko abimukira boherezwa mu rwanda bazisanga basubiye mu bihugu bahunze cyangwa se mu bihugu baturutsemo bahunga bitewe n'impamvu z'uko Uh, nimpamvu zigiye zitandukanye nkuko amakuru akomeza kugenda abigaragaza naho minisitiri rero wubwongereza cyangwa uh, se sunaki rero nawe kuri uyu mugoroba kabamaze gutangaza ko rwose yamaze amaze kuiautya akaganira cyangwa se akagirana ikiganiro nanyakuha perezida rwanda paul kagame hanyuma bakaba baganiriye ku cyemezo cy'urukiko rw'ikirenga kuri iyi gahunda gahunda yo kohereza cyangwa se iyi bari baremeranyije mu bufatanye bw'ibihugu byombi gahunda 'ihuubyombud gombaga kohereza abimukira mu rwanda rero uyu muyobozi ya akaba yagize ati navuganye na nyakuboha perezida paul kagame uyu munsi ku nyuma y'icyemezo cy'urukiko rw'ikirenga twagarutse ku bushake bwacu hanyuma bumwe butuma ubufatanye uh, bwacu mu byabimukira bukomeza cyangwa se bukomeza gukora ti kandi mu gihe twanababajwe n'icyemezo cyafashwe cyangwa se n'icyemezo cyangwa se cyatangajwe nurukiko cyo guhagarika ababimukira ni mu gihe kandi nabo guverinoma yabo itangaza ko ngo yari yarafashe icyemezo cyo kohereza ababimukira mu rwanda mu rwego rwo guhagarika abimukira bakomeza kugenda bahungira mu gihugu cy'ubwongereza nk'uko uyu muyobozi akomeza abitangaza mu bundi butumwa rero yashyize ku rukuta rwa ekisi uru rwahoze rwitwa twita yavuze ko agiye gufata ingamba zidasanzwe yemeza ko yeme zemeza ko u rwanda rwose rutekanye kandi ko eee atazemerera ko urukiko mpuzamahanga ko rwakongera guhagarika indege ishaka kohereza abimukira mu rwanda mu by'ukuri rero iyi gahunda imaze amezi agera muri cumi n'umunani yose ubwo ni umwaka urengaho amezi atandatu mu by'ukuri mu nkiko zo mu bwongereza guverinoma y'iki gihugu rero nayo ikaba yarakunze kugaragaza ko rwose ariyo yonyine iyi nzira ari yo yonyine yatuma ubwato bwinjizaga abimukira mu gihugu cyabo mu buryo butemewe n'amategeko buhagarara nk'uko uyu muyobozi akomeza kugenda abitangaza mu by'ukuri reka mbashimire rero zari burekingi inyuze zari burekingi inyuze ni amakuru aba atugezaho natwe tukihuta tugira ngo tuyabagezeho gatanu kuri gatanu reka mbashimire rwose amakuru yacu mukomeje kugenda muyakurikira mbabwira ko no ku kibuga cy'imirwano mu makuru ari imbere ndaza kuza dukomereza mu makuru agendanye n'ikibuga cy'imirwano hariya muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho nanone urusasu rukomeje kuvuza ubuhuha hagati y'ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo n'umutwe nyinshi ya makumyabiri na gatatu nk'uko dukomeza kugenda tubitangaza umunsi ku munsi reka mbahe ikaze mwemwe mwese muba mugeze kwicara n'uru bwa mbere mbasaba ko mwanakora sabusikorayibu kugira ngo tere dukomeze tubane amakuru n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi naho iyo wamaze kuyikora ndagushimira cyane nkagushimira ko ukomeje kugenda uteza imbere kigali iyi mfu reka mbashimire rero muri aya makuru twabanyemo ndaza kugaruka kuko amakuru yacu yo ni akagaruka bayi ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye n'ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali info na makuru abakomeye cyane na makuru tuba dukomeza kugenda twibanda ku mirwano ikomeje guhuza ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo n'abafatanyabikorwa bazo batandukanye barimo FDL barimo ndetse nabacancuro batandukanye n'imitwe nka za aba bose bakomeje kwifatanya mu guhiga bukware umutwe w'inyeshamba wa M23 mu by'ukuri rero uyu munsi turi tariki ya 19 ukwezi kon kwa 11 umwaka ni ib kuri uyu munsi rero kuva mu rukerera rw'uyu munsi habyutse imirwano ikomeye cyane hariya muri teritwari y'amasisi nkuko byabyutse bitangazwa n'abayobozi batandukanye mu mutwe w'iyeshyambam babinyujije ku mbuga nkuranyambaga cyane cyane kuri X ku nkuta zabo z'abayobozi bagiye batandukanye bari mu majoro wiringoma barimo lalensi kanyuka ndetse na nkuko bakomeje kugenda babitangaza na makuru menshi na makuru akomeye rero mu by'ukuri na makuru tugiye kugenda tugarukaho ku mirwano yabyutse isakiranya ingabo cyangwa se impande zombi haba ku ruhande rwa guverinoma ya kongo ndetse no ku ruhande rw'inyeshyamba ya m za m ni hariya rero muri ya y'amasisi ngiye kukubwira uko iyo mirwano yifashe ndetse nuko iyo mirwano yaje kuza kuba yagenda ndetse n'icyamaze kuba cyavamo kugera kuri aya masaha kuko kuri aya masaha ngubu bimaze gutangazwa ndetse bimaze kwemezwako rwose m ngo yaba yongeye kwigarurira agace ka karengera gahana imbibi na aho rero hakaba ari hariya muri teritwari n'ubundi ya masisi ibi byose rero tugiye kugenda tubiva imuzingo ndaza kukubwira kandi ko rwose inyeshyamba hariya za wazarendo zagize gutya rero zigakuzanyeho n'izindi nyeshyamba zigenzi zazo hariya muri rucuro mu by'ukuri imirwano nayo yari ikomeye cyane yabaye mu gitondo cy'uyu munsi ni amakuru menshi rero tujye kugenda atugarukaho rero ndaje dutangira rwose mbabwira uko byifashe muri aka kanya kandi reka mbanze mbahe ikaze rero niba ari ubwa mbere waba ugeze kuri iyi shene yacu mu by'ukuri ubanze ukore sabusikorayibu kugira ngo tujye tubana mu makuru n'ibiganiro dukomeza kugenda tubagezaho umunsi ku munsi nayo waramaze kuyikora wakora comment wakora share ndetse ugakora na like kugira ngo ibiganiro byacu bikomezekugenda bibageraho umunsi ku munsi rero amakuru yacu twihuta rek tuyaherehariya mu gace ka masisi rwose masisi ubungubu igihe hari nuko kuva mu gitondo cy'uyu munsi nkuko byabyutse bitangazwa naundetse n'umuvugizi w'igisirikare cya mubyukuri iukoguhera mu masakumi'imwe z'igitondo cyo kuri iki cyumweru haramutse rwose hari imirwano ikomeye cyane hagati y'ingabo za repulika iharaedemokrasi ya ongofndetse zifatanyije n'abafatanyabikorwa baza batandukayeimeszwzendo ubiki imiwanooyatse ibahondanyisha umutwe hariy ahitwa muri karengera mu byukuri kai muriteritwari ymasisi ndetse akaba ari hafi yakausa muri kivu y'amajyaruguru amakuru rero rwose yakomeje kugenda aturuka muri ibyo bice rwose yakomeje kugenda atangazwa ku mbugankoonyambaga zitandukanye nuko imirwano ngo yahuje igisirikare cya repubulika iharanira demokarasi ya huje, erana, kongo kuri iki cyumweru itariki ya 19 ugushingo iri kubera mu gace karengera kegereye rwose mubirometero 20 uvuye mu muji wa Sake kandi kurundi ruhande rwa m byukuri umuvugizi wabo akaba ari umuvugizi mu byagisirikae kio e urukuta rwa twita cyangwa se ekise yanditse ko uruhande rwa guverinoma ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo rwose ngo rwabyutse rutera amabombe ku birindiro byabo bombe ziremereye ngo hifashishijwe ibimodoka biremereye bya bm twenti wani uryamishaga urufaya rw'ibisasso ndetse ngo n'indege z'intambara ibi byose bikaba byakoreshejwe mu kugaba ibitero ku birindiro bya emu makumyabiri na gatatu kandi ngo rukaba rurimo rwose ngo no gutera icyarimwe mu mirongo yose ya e mu makumyabiri na gatatu cyangwa se aho e mu makumyabiri na gatatu yagiye yerekeza muri iki gitondo haba muri kirori muri karengera ndetse no muri rukore aho hose rero yongeyeho ko rwose intare intarezasarambwe n'ubwo zagabweho ibitero muri ibyo bice byose ngo ziraza gukomeza kwirwanaho ndetse kandi zamara kwirwanaho zikaza kuza no kuba zabasha kurinda abaturage b'abasivire rwose mu by'ukuri bakomeje kugenda bahurira n'akaga gakomeye cyane mu mirwano ikomeje gushyamiranisha impande zumbi cyane cyane muri ziteritwari zitandukanye zirimo rucuro zirimo masisi zirimo ndetse na nyiragongo aho emu makumyabiri na gatatu ikomeje kugenda igira ibirindiro ifite amatware rwose yayo akaba ariho ikomeza kugenda ikontorora rero icyo wamara kuba wamenya muri aka kanya n'uko mu by'ukuri ni nka breaking news nuko amakuru amaze ya kuba yatugeraho muri aka kanya nyuma y'iyo mirwano ikomeye cyane imirwano yakomeje kugenda ihondanyisha izo mpande zombi mu by'ukuri birangiye bitya birangiye byemejwe ko umutwe wa m ushobora kuba umaze kwigarurira karengera yose ni amakuru rero akomeje kuvuga ko rwose ibingibi byabaye ubwo imirwano yarihujije inyeshyamba za na ad fari ndetse mu by'ukuri mu gace ka karengera ndetse ngo abantu benshi baturuka muri ibyo bice bakaba bamaze kubona ko ngo ingabo za fdr ndetse n'iza leta zamaze kuba zakwira imishwaro mu by'ukuri zitangira kwirukanka zihunga ziva muri iyo karengera kuko mu mashusho yakomeje kugenda akwirakwira ku mbuga nkoranyambaga agaragaza rwose ko hari abaturage batangiye kugenda bifotoreza cyangwa se bafata amafoto atandukanye muri ako gace ka karengera ahabarizwaga ingabo nyinshi za fdr ndetse n'ingabo za leta efari de ariko ubu muri iki gitondo rero mu mirwano yabasakiranyije mu by'ukuri makumyabiri na gatatu ikaba yabashije kubirukankana mu by'ukuri bakabasha kuhava abaturage bagatangira kubafatira amafoto n'amashusho bagenda bakwirakwiza ku mbuga zitandukanye ibi ngibi kandi rero ngo byaje kuba byagira gutya rwose ngo bibabihaye inzira nziza cyangwa se uburyo abaturage bari batuye mu gace bwiza kuko batabashaga kugenderanira nako gace karengera mu by'ukuri kubera izo nyeshyamba za FDL ndetse na fardsezari zihakontrorye hadatuje ariko bu ngubu abaturage bo muri bwiza rero nabo bakaba batangiye kwishimira aho ako gace kamaze kugera mu maboko ya makumyabiri na gatatu abaturage bagiye kongera bakihuza bakongera bagasabana mu by'ukuri nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho gatanu kuri gatanu ni amakuru rero aba akomeye cyane reka nk'wibutse ko iyi ngiyi ni kigali emfu ni kigali emfu nimba ari ubwa mbere waba ugeze kuri iyi shene yacu nagusaba ugakora sabusikurayibu kugira ngo tujye tubana mu by'ukuri mu makuru n'ibiganiro tuba twabateguriye tuba dukomeza kugenda tubagezaho umunsi ku munsi kandi rero rwose mu by'ukuri amakuru yacu yibanda kuri politiki akibanda cyane cyane bivaniye muri iki gihe ku mirwano ikomeye cyane ikomeje guhuza ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo n’umutwe rero mu nyishyamba wa emu makumyabiri na gatatu bikomeje kugenda bihanganira hariya mu burasirazuba bw'iki gihugu cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo nk'uko nabi babwiye rero mu by'ukuri ni imitwe ibiri y'inyishyamba umwe rero ikaba yagize ihuriro rya wazarendo rero ku munsi w'ejo nibwo zakuzanyijeho mu by'ukuri ahitwa muri Nyamirima muri Kishoro iyi mitwe rero yombi ikaba ibarizwa rwose muri gurupe ya binza muri teritwari ya rucuro muri kivu y’Amajyaruguru majyaruguru umwe rero mu baturage bavuganye n'urubuga rwa kivu moiningi posite akaba avuga ko rwose iyo mitwe ari mayimayi na efuperi na afpr iyoborwa na surambaye aba ngaba rero bakaba baragize gutya mu by'ukuri ngo bagakozanyaho ku munsi w'ejo bagahana urusasu mu by'ukuri murabizi ko imitwe myinshi ny'ishyamba hariya muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo nayo ubwayo itajya ikunda kumvikana dore ko akenshi iyi mitwe yose iba ihuriza ku kintu cyo guhohotera abaturage kubambura ibyabo kubasahura ndetse no kugenda rwose yibonona ibya rubanda ndetse n'ushatse kwirwanaho cyangwa kwihagararaho akahasiga ubuzima mu by'ukuri ibi rero bikaba byarabaye ku munsi w'ejo ubwo iyi mitwe yahundanaga ubwo iyi mitwe rwose yagize gutya igasekurana bikomeye cyane mu by'ukuri nk'uko amakuru akomeza kugenda abyemeza hariya rero muri teritwari ya rucuro mu by'ukuri niho ibyo byabereye reka mbashimire rero mbese mwese mwahise mwo kugenda mukurikira amakuru n'ibiganiro bya kigali info inifobayi